Ugize neza cyane kuboneka kuri uyu wa kabiri mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. Uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu 2024, mpabwa ubutumwa bukomeye n'umwuka w'Imana kugira ngo mpanure ku buzima bwawe. Nkubwire ngo abaguhagurukira ntibazakugiraho ubushobozi. Reka dusome iri jambo mu izina rya Yesu muri Yesaya ibice 54, 15. Ijambo ravuga ngo ahari bazaterana ariko sinjye uzabo bateranyije, uza gukoraniraho wese azagwa ari wo wazize. Haleluya. Ahari bazahaguruka ariko sinjye uzabo bahagurukije, uza gukoraniraho wese azagwa ari wowe azize, ni ku Uwiteka Imana ivuze. Iki ni igitondo cyo kurengerwa n'Umwami Imana. Iki ni igitondo ijuru rihagurukiye kurwanirira ubuzima bwawe. Iki ni igitondo amavuta y'Imana aje ku buzima bwawe. Ndimo ndumva aya mavuta adasanzwe. Hari ibyabaye igihe ingabo z'Abanyegiputa bakurikiranaga Abisirayeli kugira ngo babasubize muri Egypt kugira ngo babarwanye. Icyabaye ni uko bamwe ngo basigaye hirya, Imana imaze kwambutsa Abisiraheli, abandi barabakurikira mu magare kugira ngo babasubize muri Egypt, basubire mu buretwa. Bageze hagati na hagati, Abisiraheli bamaze kwambuka ngo amazi arabamira. Ndasenze ngo Imana yohereze imbaraga zimira izindi. Ndasenze ngo amavuta amira yandi agaragare muri uyu mwanya. Ndarimbura buri kintu cyose cyahagurukira kurwanya ubuzima bwawe. Ndambura imbaraga buri mwuka wose wakunaniza mu buryo ubu ndetse n'ubundi. Uwiteka ahagararanye na usozanyije icyubahiro mu gihe abanzi bawe bari bahagurukije kugira ngo bagucishe bugufi. Akira aya mavuta kuri uyu munsi uvuga ngo haleluya. Ndimo ndumva imbaraga zikwambara, ndimo ndumva umuriro w'Imana ukuzaho. Rangurura cyane uvuge ngo haleluya. Akira aya mavuta mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Amen. Imana y'amahoro ikumpere umugisha. Reka nkubwire ngo ugire umunsi mwiza wowe n'abawe. Nakupenda sana. Bye bye.